Uwiteka Mwami Imana ushobora byose, Imana ikomeye, Imana yo kwizerwa, twongeye gushima ku bw'uyu munsi wongeye kudutiza tukiri bazima. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Batangira kwereka abantu aribo bose bagiye gukurikirana iki kiganiro kugira ngo abari babasha kubayobora. Reka ndi muzima, ndangiza primaire ndi muzima, nta kibazo kindi cy'ubuzima nari mfite. Hanyuma biba ngombwa ko njya kwiga, bari baramamagaye ko naratsinze, amagara ahantu mu ntara aho bita za Sope mu Rukomo, njyayo ngiye kwiga nk'abandi bose. Ngezeyo nyine biba ngombwa ko ndwara, ntako nakundi kurwara, biba ngombwa ko mugara, kuko uburwayi bwaje ari ubumuga, ntabwo bwaje ari uburwayi busanzwe. Umeze neza? Meze neza. Urakomeye? Ndakomeye rwose, nta kibazo. Naje hano mbona bisekera, mbona mfata ubuzima busanzwe, kandi njye mbona yuko ufite ikibazo gikomeye. Niko nimereye nyine, niko bihoraho. Ubwo ubu ushobora kuba usanze nikarumyemo ko uri umushyitsi. Ubundi ukunda kwisekera? Ego ko mana cyane, nusuzuma uburiga ubuzima niba utuma umuntu agomba kwishima mu gihe ugihumeka umwuka w'abazima. Cyakora uri intwari. ni ibisanzwe na none se kuba intwari, rega buri muntu wese iyo ufite ubumuntu buri intwari. Nubwo kuba intwari biharanirwa, ariko nanone hari igihe kigera ubuzima bukakwigisha kuba intwari, cyangwa bukakwigisha kwishakamo ubutwari. Ibyo rero byabaye. So ni ukuvuga iyo niyo motivation yawe ituma uhora useka buri munsi cyane rwose? Urasenga? Usengera he? Kwa padiri, mu barokore cyangwa muri mu bayisilamu? Usengera mu barokore. Mu barokore? Kuvuga ngo ushobora no kubuze no kuririmba? Reka nizere ko ibyo bitarimo, ariko ibyo kuririmba. Nari nzi yuko uri buze kuturirimba akantu gatoya nk'umuntu ukijijwe. Konje kubatuza wowe kurikiye iShoots 250 show, wakoze kuba wahisemo iyi channel. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza. Njyewe ugiye kubasangiza kino kiganiro nitwa Logan, dufite umutumirwa wacu yitwa Foiba. Mu minsi ishize twabonye inkuru yiwe ijyanye n'ubuzima bwiwe, yagize ikibazo kijyanye no ku bice byiwe bigenda nabyita guhinamirana. So kigenda gihinamirana. So niyo mpamvu twifuje kugira ngo tuze tumusure adusangize inkuru y'ubuzima bwiwe, ndetse n'uko ibi byatangiye, kugira ngo wowe uri kureba ikintu kiganiro uze kwigiramo, ugire isomo ry'ubuzima, ndetse niba ushobora no kuba ufite n'umutima wa kimuntu, hari uburyo ushobora kumufasha. Turaza gushyiraho nimero ziwe kugira ngo dukomeze dukore umurimo w'Imana, ndetse n'umwana twifuze ko ubuzima bwiwe igihe kizagera bugahinduka. Ndakwakiriye. Murakoze cyane. Tangira twibwira witwa nde? Amazina yanjye nitwa Nyamwiza Fibe. Ndi umunyarwanda kazi nk'ibisanzwe. Mu rugo ni hano ikavuga aho mudusanze, aha niho mu rugo. Ndi umunyeshuri, ndangije icyiciro cy'amashuri cya ndangije sinaya gatatu. Bivuze ngo umwaka utaha nibigenda neza, nako bigomba kugenda neza ibyo aribyo byose, umwaka utaha nzakomeza sinaya fo. Waratsinze ariko? Kugeza ubu ntabwo amanota arasohoka, ariko uko biri byagenze neza. Ndumva nishimye cyane. Dusangize ku nkuru y'ubuzima bwawe. Wavutse gute? Wakuze ute? Iki kibazo cyaje kuza gute? Navutse mvuka mu muryango w'abantu icumi, ndi umwana wa gatandatu. Navutse ndi muzima, ndangiza primaire ndi muzima, nta kibazo kindi cy'ubuzima nari mfite. Hanyuma biba ngombwa ko njya kwiga, bari baramamagaye ko naratsinze, amagara ahantu mu ntara aho bita za Sope mu Rukomo, njyayo ngiye kwiga nk'abandi bose. Ngezeyo nyine biba ngombwa ko ndwara, ntako nakundi kurwara, biba ngombwa ko mugara, kuko uburwayi bwaje ari ubumuga, ntabwo bwaje ari uburwayi busanzwe. Ariko ukuntu byajemo ntabwo ariko nabikekaga. Nyine nari ku ishuri niga nk'abandi bose, igihe kiragera turi mu gihe cyo dusa naho tugiye gutangira egizami.
noneho najya ngenda nkumva ndashaka nko guhina ukuguru mu ntege noneho n'ubwana icyo genekaga mu wa mbere secondaire n'ubwana nkumva ko ari ibisanzwe nyine uko wakundi kumva aho ubabaye ahantu nyine ugahina ngo utababara nkahina nahi n'ukuguru kugaherayo nikongere kurambuka kugeza igena no kuva kuri domu kuva kuri domu nararagamo ngera ku ishuri byangoraga nkagenda nkanagira hagati nkabanza nkicaraho nkaruhuka nkongera nkafata urugendo nkongera nkagenda cyangwa se kwa kundi ko muba muvuye muri class mujya muri computer lab tukajyayo naho naba ndimo ngenda hari ahantu hasa naho hari amubuye ukuntu hakamvuna noneho igihe kiragera n'ubuyobozi bw'ikigo butangira kubona nyine ko ari ibintu byahindutse barambwira watashye ukajya kwivuza ariko ngatekereza yuko ni naha njya kwivuza nararangiza kwiga narangiza igihembwe cya ubwo byabaye mu gihembwe cya gatatu ngatekereza ko ni naha ubwo ngubwo mwaka uzaba upfuye ubusa nkabwira rero amafaranga azaba apfuye ubusa nubwo tutishyuraga wenda menshi cyane ariko uko byari byo uko biri kose uriya nubaha umubyeyi numva ko nta kintu cye napfusha ubusa ngatekereza ko rero ni naha nararangiza sine abantu bizasaba kongera gusibiramo cya mbere nkati igihe cya kabiri muze hakongera kwishyura andi mafaranga ndangije rero nyine ndiye komeza ndavuga po nzabanza ndangize mbona kujya kwivuza ko numvaga kwibaho nzivuriza hose hari indwara isanzwe izakira none se icyo gihe bigitangira abayobozi bo kwishyura ntabwo basaba kujyana ku ishuri bo bara nyine barambwiye bati wataha ukajya kwivuza kuko iyo urwaye kereka iyo urwaye indwara iri grave cyane nyine ubona uri mbe ishobora kuguhuhura ariko ubundi iyo urwaye busanzwe ubona ari indwara isanzwe urataha ukajya kwivuza njye rero nta n'uruhushya nigeze nsaba rwo kujya kwivuza ahubwo bo barambwiraga bati taha nyine bitewe n'uko babibonaga kuko njye numvaga nafite gahunda yo gutaha kuko numvaga ko nshaka nibura kuzataha ndangije sine abantu nibura yose nyishoje mfashe biroti ya sadita mvuga ngo sine abantu ndayishoje ukibibwira ababyeyi babyifashe gute narababwiye ngo ndarwaye ariko ntabwo nababwiye ibyo ndwaye barambaza se urwaye gute ndababwira nyine ndababara mu ntege bati se bati hari urugendo wagenze ni hari urugendo ubwo twari tumaze iminsi tuvuye mu bintu byo kwibuka muri ya minsi ijana yo kwibuka ni hari urugendo nagenze bati rero batibwira bagenzi bawe baguka kandi ubwo n'uyu mitsi yikanze ati baguka kandi ati hanyuma nimusoze egzama tuzahere uko utahe ndababwira ni ariko ubwo kushuraho barambwiraga ngo nahe mbere ya egizami ngatekereza gutambira egizami nyine nkumva ntabwo birimo kuza neza ngatekereza ko umwaka wose ugiye kuzambera impfabusa ngatekereza gusibira ngatekereza sikorofizi nkumva nyine ntabwo ari ibintu birimo kuza neza rero bigatuma nabwira mu rugo ko ndwaye cyane kugira ngo bo kumva ububabare kuko iyo wumva ko mbabaye cyane bari bunware narasoza unafata biroti ya saditanu narategereje rero nashyize akadomo ku kizami cya nyuma uwo munsi mera ko ndatega ndataha kuko ntabwo njye byangoraga byari byo guca mu mushya kuko bari baranyingiye ko mu rushya mbere ahubwo nyine njye nkabagora kubera ibyo natekerezaga hanyuma ndataha ngeze mu rugo ahubwo nyigera mu rugo hari ahantu nyine iyo ujya mu rugo hari ahantu uviramo nyine mva mu modoka ndangije mu magara mu rugo ndabwira rero ubu nyine ubusanzwe mu rugo ni mu ntara ni mu burasirazuba ndabwira rero noneho ngeze muri gare muze mu ntware ubundi namanukaga urugendo rutoya nkagera mu rugo bati noneho batizamuka ugere mu rugo ati noneho ni hafi urumva uri buraba ugeze mu rugo ndangije ndababwira ni rero ntabwo ndi bushobore kuhagera noneho mvuze ko nashobora kuhagera nyine nibwo bumvise ko ibintu bikomeye bati none se bati byagenze gute ndambwira nyine ndababara mu ntege bumva ko ari ibintu nyine birenze bahera ko baraza baranyura ahubwo muzakimara kumbona abona ikintu cyatangiye guhindukira yabaye nk'uwikangamo kubera ko yakekaga ko ndwaye ntabwo ariko yabibonye nako yaranikanze uretse ko yanze kunyereka ko abonye ko ari ibintu birenze ariko bya bintu nyine byo gukomeza umwana ngo iyo kwiyaba ngo yumve ko ari ibintu birangiye ndangije ndataha ngeze mu rugo nyine uko nageraga mu rugo ngewe uburwayi bwanjye ntabwo numvaga ko burenze ariko uko abantu babibonaga aho nacaga nyine abantu bari banzi uwambonaga yaheraga akabona ko ari ibintu nyine hari ukundi kuntu byahindutse nageze mu rugo naraye ijoro rimwe buracya mu gitondo ntangira kwivuza ndivuza amatransferi ibintu nk'ibyo ndaza ngeza za sashka ngeza za fayisari ngeza za gahini za gatagara i Kanombe indera nyine ibitaro byose by'inaha mbyirukankamo noneho
rimwe bakampa ama exa gukoresha ama exami za rigase za profame nyina aho mu maprive nabikoresha ariko ibyo bantu nyo gukoresha byose bagasanga biri nomo bikabayobera indwara irabura nyine aho nge zose indwara ikabura aho nge zose indwara ikabura kugeza igihe noneho najyaga ahantu aho narindi bakansubiza aho mvuye najya mu bimitsi batese imitsi najya mu bimugufuka batese amagufuka maze kubona ko noneho ugurumva byari bigeze kuri level yuko exam twakoresheje za zimaze kuba expired twongera tugasubirishamo uko ugasubira ahantu ukabona gusubije aho bavuye gutyo tugahora mu ngendo gutyo bidafite ikintu birimo kudufasha nyuma maze kubona ko nta kindi kintu nyine nabundi ufasha kwa kwa muganga naricaye mu rugo ndavuga po aho bigeze rero Imana ishobora kuzanyiza ibitari niba kwa muganga binaniranye byo byose Imana izanyiza ndaza nyine nicara mu kwizera ntumva ko uko byaje kubonekereza ko nta kintu kirusha Imana imbaraga rero ngatekereza ko imbaraga zabikoze izo ari zo zose zitarusha iz'Imana cyangwa zitarusha imbaraga z'Imana ubushobozi umva ko rero impamvu ntari nagakize cyangwa se narakira ari uko igihe cy'Imana kitari cyagera then ndicara nyine negereza ko igihe cy'Imana kigera kugeza ubu nyine n'ahandi hantu agiye kwivuza naje nyine ndicara mu rugo bisanzwe none se tugatsa gato kubijyanye no kujya kwivuza kwa muganga nta abaganga bakubwiraga ngo bo barambwiraga bati twakoreshaga mu exam yaza bagasanga nomo nta kibazo kirimo noneho bakambwira bati rero nta ndwara tubona ibyo turimo gukeka byose turakoresha exam tugasanga naga aribyo bo bakekaga ko bishobora kuba ari paralyse bati rero byatuyobewe ntabwo tuzi indwara iyo ariyo ahubwo bakamereza transferi ngo nce nyine aho babishoboye nkajyayo naho najyayo naho bakambwira nk'ibyo bakansubizaho navuye kanombeho ni rukanse y'igihe kinini kuko navagayo bakansubizayo gutyo indwara muri make yari yarabuze ni ukuvuga kugeza izi saha ntabwo uramenya icyabiteye kugeza izi saha nta kintu uzi rwose ntabwo nabwira ngo ndwaye iki ko numvise ko bavuze yuko ngo yaba ari amarozi nyine ibyo abantu barabivuga bisanzwe kuko umuntu ariko nabwo umuntu ubivuga n'uwo nekereje story yanjye iyo mubwiye ngo ibintu byagenze gutya na gutya nibwo nyine ashaka agakeka ati ibyo byose ni amarozi ibyo niko nyine abantu baba babitekereza nk'abantu ariko ntabwo wamenya ngo ni iki kubera ko najya mu gifite cyo ko ari amarozi wumva wowe mu mutima wawe no gusenga kwawe ubona wizera yuko igihe kizagera bikagenda neza ugakira cyangwa hari igihe ugegera ukumva witakarije icyizere oya nje nago iyo rero ndayigeraho sinzi ko nzanayigeraho ko nago neganya kuyigeraho nta nubwo nifuza kuyigeraho ntekereza yuko igihe cyose igihe cy'Imana cyageze ibintu byose birakunda rero nago njya numva ko igihe okay bijya bibaho ko umuntu ashobora kurwara indwara akazarinda agera kuri level yo gupfa bitewe n'indwara iyo ariyo ariko burya kiba ari igihe cye ntabwo baba bari kuvuga ko ntabwo bari kuvuga yuko ariko yabihisemo cyangwa se ariko byakabaye bigenda ahubwo nuko nyine kiba ari igihe cye rero nikereza ko igihe cy'umuntu kigeze igihe cy'umuntu kigeze cyo gukira arakira iyo atari n'uwo gukira nabwo nagakira ariko njyewe mu byo ntekereza kuko nyihumeka nyiri muzima ntekereza yuko nzakira mu buzima busanzwe maze kubona yuko ibyo bintu bitazashoboka yuko bakuvura nta bantu bajya baguca intege cyangwa se bakakuvuga nabi bitewe n'uko n'ubumuga wagize utazi nawe aho bwaturutse nyine nk'ibyo bibaye buri muntu wese abifata uko abitekereza hariho ushobora kukubwira ati uyu ni imyuka mibi iwanyu hariho ushobora kukubwira ati ni amarozi hariho n'ushobora kuza noneho akubaka akaza kubwira ati ibyo byose ibintu bizakira nyine abantu batera komenti zitandukanye nk'iyo umuntu avuze ngo iyo ni imyuka mibi y'iwanyu cyangwa se akavuga ati ni amarozi y'iwanyu cyangwa se ikindi kintu gituma wiyumva nabi nk'uwo muntu wamubwira iki nta kintu kirenze namubwira kuko abatabizi bicwa no kutabimenya nyine ubutabizi cyangwa se biterwa no kububyumva cyangwa se no kubitekereza rero abantu batekereza ibintu bitandukanye ntabwo umuntu yakubuza gutekereza ikintu uko ubyumva kubera ko iyo ubonye ikintu ugitekereza nyine uko amarangamutima akubwira kubitekereza nyine ni kubyumva ariko ubusanzwe
ntekereza ko atari byo. Utekereza ko atari byo? Okay. Ni ubuhe butumwa wagira nk'umuntu ufite ikibazo nk'icyawe, izi saha wihebye, ashobora kuba yagiriwe ubwo buntu, akaba yabashije gukurikirana kino kiganiro cyawe watanze, buno buhamya watanze bw'uburyo ubuzima bwawe bwatangiye ukaza no guhuriramo n'ikibazo nk'iki ngiki gikomeye, ugikeneye kwivuza, ariko nanone kuri uwo muntu ni ubuhe butwari ufite muri wowe kuba ugeze aha ngaho ukaba ukisekera, ukaba gifite icyizere yuko hari igihe kizagera bikagenda neza? Umuntu ushobora kuba wese afite yarahuye n'ikibazo kimeze nk'icyanjye cyangwa se n'ikirenze iki cyanjye, kubera ko ntekereza ko atari njye uri kuri reva ya nyuma. Burya na hari ijambo bajya bavuga ngo naje ridacya. Ibintu byose, ikintu cyose kibaho ku bw'impamvu, kandi ntekereza ko nta kindi kintu kirusha Imana imbaraga, ku buryo ubundi kwizera nicyo kintu cy'ingenzi. Kwizera kurarema, ibyo wizeye bikuremera, ibyo nyine cyo wizeye kirakuremera. Niba wizeye ngo nzakira, uzakira. Rero ibyo byose bibaho burya nta kintu cyo kitagira impamvu, ahubwo umuntu byarabayeho. Shima Imana kubwe byakubayeho, kuba ugihumeye kukivuga. Nibura umuntu abasha kumva ijwi ryawe, cyangwa se niba atanumva ijwi ryawe ukaba ubasha kwandikisha intoki zawe, umuntu akabasha kubona ibyo uvuga. Ni amashimwe akomeye kubera ko uracyahumeka. Rero burya nta n'ishimwe rirenze iryo ngiryo. Mu gihe ugihumeka wagera kuri byinshi, kubera yuko nk'urugero nkanjye, nk'abantu bafite ikibazo cy'ubumuga, ntago iyo ufite ikibazo cy'ubumuga ntago bivuze ko ubuzima bwawe burangiriye aho ngaho. Ahubwo burya hari igihe Imana iguhereza ibyo ngibyo kugira ngo biguhereze amahirwe yo kuzabaho kandi neza kuruta uko wakabaye ubayeho uri muzima. Urugero naguha, hari nk'abantu ujya ubona ukabona ni umuntu muzima, nta bundi burwayi afite, ariko ugasanga abayeho ari umusinzi, cyangwa se nyine ubuzima ubona buri pukuntu. Ukabona hariho n'undi ushobora kuba arahuye n'iki kibazo cy'ubumuga, cyangwa se n'uburwayi bwa kanseri, wenda bugendana cyangwa buzana indwara, avuga wenda za karande kanseri zitakira, ugasanga indwara imaranye imyaka ingahe arayigendana kandi abayeho neza. Rero Imana iguhereza ikintu kugira ngo kikubere isomo. Watubwiye ko ugikomeza urugendo rwo kwivuza kugira ngo uzarebe niba umunsi umwe bizagenda neza. Umuntu uri ukurikiye kino kiganiro wamusaba iki? Wamusaba iki yagufasha mu rugendo rwa rw'ubuzima busa naho bugoranye kuri wowe, ariko ukagumya kubwitwaramo neza gitware? Urugendo rw'ubuzima ruragoranye, ariko ntabwo rugoranye cyane, kuko aho turimo kujya niho heza kuruta aho turimo kuva. Rero ku muntu nkurikiye cyangwa se ku muntu wakurikiranye ikiganiro cyanjye, ikintu cya mbere dusaba ni amasengesho, kubera yuko njye nizera nashidikanya ko Imana ishobora byose. Icyo kintu nizera nashidikanya, n'iryo jambo nongeyeho nashidikanya, ko Imana ishobora gukora ibyo abantu byabananiye. Hanyuma ushobora no kuba unkurikiye wenda uri nk'umuvuzi runaka, cyangwa se uri nk'umuganga usanzwe uvura, ukabireba ukavuga uti ibyo ari byo byose iyi ndwara nayivura. Nabwo byaba ari amahirwe yo kugira ngo menyane nawe ubashe kumereza ubwo buvuzi, kuko kugeza ubu ngubu ndicaye ariko nta bundi buvuzi mfite, nta n'ubundi buvuzi ndabona. Rero uramutse umbwiye uti nakuvura, byaba ari amahirwe kuri njyewe. Muri make ubushobozi bwanyu burakenewe, kuwankurikiye uwo ari we wese, ubushobozi bwe burakenewe, bwaba mu buryo bw'amasengesho, bwaba mu buryo bw'ubuvuzi, bwaba no mu bundi buryo bw'ubufasha busanzwe ku bw'umutima wa gitwari, cyangwa se ku bw'umutima w'ubumuntu waba ufite, wakora uko ushoboye. Mu buryo bw'amafaranga uhagaze neza cyangwa biracyakubera imbogamizi kujya kwivuza? Mu buryo bw'amafaranga rero ntabwo nakubwira ngo mpagaze neza, ariko ntabwo nakubwira ngo mpagaze nabi, kuko sindabona umbwira ngo nzakuvura ngo nibura mvuga ngo ubushobozi bwo kumvura burabuze. Ariko impamvu nabayeho mbihagaritse akenshi ni ukubera yuko nyine twabonaga ko amafaranga amaze gusa n'aho ashira, kandi nta kintu kirimo, nta bundi bufasha twari twabona. Ariko ntekereza ko ubwo bufasha buramutse bubonetse, twakongera tugasubukura kwivuza, tukareba ko hari ikintu byadufasha. Cya gihe wivuza haba hari abaganga bigeze baguha kukubwira ko bizashoboka igihe kimwe kukuvura bigacamo neza? Barambwiye ngo bishobora kuzakira, ariko barambwira ati bishobora kutakirira mu Rwanda. Rero
hariho nugeze kumbwiraho ngo bameraze transfer ngo yo kujya hanze ndangije nyine ndabaza ise byahagarara gute igiciro cy'ubuvuzi mugeranije n'abantu mujya mwoherezayo byahagarara gute barambwira bati ushobora gukubitamo miliyoni 50 umva ari ubushobozi bwa miliyoni 50 mbona ari ibintu bigoranye ariko barambwiraga bati twebwe dushobora kuba tutabasha kubivura bitewe n'ubushobozi dufite ariko ibyo byose twagoreza transfer hanze bakakuvura icyo nicyo kizeye nyine bari baramaye cy'uko ibyo byose hanze bashobora kumvura mu by'ukuri mwebwe mukurikiye iShoot 250 TV show n'ukuri pe kuri njyewe iki kibazo narakibonye niyo mpamvu cyatumye nza hano n'ukuri uno mwana arababaje cyane niba wowe wagiriwe ubuntu kuba wabashije gukurikira kino kiganiro n'ukuri pe tugire icyo tumufasha hano hasi ndaza gushyiraho nimero yiwe wamuhamagara mu buryo bw'amasengesho mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose ariko gira icyo ukora ndifuza ngiye kuzagaruka hano mbona aseka ameze neza atubwira yuko nta kibazo agifite ni ukuri pe birashoboka kandi byose n'amasengesho hamwe n'imana nta kintu kimwe cyageze imbere y'imana ngo kinanirane rero nawe nimba ufite umutima wa kimuntu uzashyireho uruhare rwawe kugira ngo Fioba amere neza ndagushimiye ko wakurikiye kino kiganiro nimba utarakora subscribe nongera kubikwibutsa ikore like comment and share tubwire ubutaha abo tuzagusangiza nabo ibyo tuzakuzanira kugira ngo urugendo twatangiye udusupportingemo bigende neza Uwiteka mwami Imana ishobora byose Imana ikomeye Imana yo kwizerwa twongeye gushima kubwo uyu munsi wongeye kudutiza tukiri bazima izina ryawe rishyirwe hejuru turakwereka iminsi turimo turakwereka ubuzima tugiye gutangira kugira ngo babashe kutuyobora kuko abayobowe ntabwo babasha kuyoba ahubwo babibaka inzira y'ukuri turakwinyize kugira ngo twereke inzira y'ukuri n'ubugingo kugira ngo tugere mu nzira irimbura cyangwa se irimbuka ahubwo utwereke inzira y'ukuri n'ubugingo tuzabashe kugera iwawe tugihumeye ku mwuka w'abazima izina ryawe rishyirwe hejuru rero turagushimye kubw'iminsi tumaze tukuragije iminsi iri imbere turakwereka ibibazo dufite aho turi dutandukanye dufite ibibazo bitandukanye turakwinginze kugira ngo abe abasha kubikemura ko ari wowe ujya ubasha gukemura ibibazo abana batabasha gukemura izina ryawe rishyirwe hejuru twizera ko ibyananiye abana ari wowe ubasha kubishobora twizera ko imbaraga z'abana zinanirira ari wowe ubasha gushobora reka data ubushobozi bwawe bubashe kutugeraho reka data imbaraga zawe zibashe gukora ku buzima bwacu reka data ubashe gukiza abantu barwaye aho bari aho ariho hose abizera izina ryawe abizera gushobora kwabereka yuko imana ishobora byose urakoze data kubwo ko ukibashije kuturinda urakoze kubwo kuba tugiye mu mwuka w'abazima urakoze kuba tukibasha kuvuga izina ryawe urakoze kuba tukivuga tukibasha kuvugisha ururimi rwacu tukavuga izina ryawe ni ishimwe rikomeye ko hariho benshi byananiye hariho abatabasha kubishobora hariho ndetse n'abavutse badashoboye kubishobora ariko twebwe turagushimye ko umunsi tubasha kubishobora izina ryawe rishyirwe hejuru data ndakwereka abantu aribo bose bagiye kurikirana ikiganiro kugira ngo abari babasha kubayobora reka data ibyo bakora babiyoborwemo nabo kugira ngo uyoborwe n'amarangamutima yabo ahubwo bayoborwe nawe nk'imana ushobora byose ko wowe uyoboye ntabwo abasha kuyoba urakoze data dusenze twizeye ko ushobora byose mu izina rya Yesu Kristo amen